Isomo rya mbere Mana hesha channel umugisha zose ziri muri iyi si, ngo ni koko zirahemba, zitanga agatubutse. Rubyiruko mwese, cyo nimukanguke, mugire ubwenge, mufungure amachannel, ngo kuko bamwe zamaze kubahaza amadolari, ngo ubu ntago bagisabiriza, ngo nk'uko byanditswe ngo umuntu wese azihangira umwuga, ngo none ni ukubera iki twakiziringa ku machannel y'abandi bantu bose, ngo tubahundagazaho za views na za comment na za share, ngo bo bakabura guhindukira ngo baze nabo babidukorere, ngo twikurire amaboko mu mifuka kandi natwe dutera imbere? Cyo nibahindukire nabo babikore nk'uko twabikoze, ngo natwe tuzabe abigejeje ahangaha turi. Tugomba kugira ibyo natwe twihesha kandi tukaniyambika. Ngibyo tuzabibona mu rindi somo ry'ubutaha. Ngo ahasigaye nitumara guhaga amadolari, ngo natwe tuzarwubaka. Ngo murabe mwumva namwe Banyarwanda muri iyo mu migabane yo hanze, mucumbikiwe n'imigabane y'Abanyaburaya, ngo abo bana bakeneye amaviews, bakeneye za share, ngo kuko ngo mu byo babigisha hari n'ibyo namwe mwakigiraho kandi bigateza n'urubyaro rwanyu imbere. Ngo cyo nimwicagurire amachannel muzajya mureba yateza abana banyu imbere, muyahundagazaho za channel na za comment, kugira ngo bibere isomo imbyaro zacu. Ibyo mu kindi gika tuzabibona muri videwo itaha mu buryo burambuye. Ngo kandi n'ubutaha muzerekwa aho muzatura, ngo amaturo nayo muzerekwa ibiseke muzajya muyashyiramo, ngo kandi ayo maturo yanyu azagirira benshi akamaro, ngo kuko hari n'abana twasize mu byaro ngo azagirira akamaro. Ngo ndababwira ukuri koko ko abana bisigariye iyo mu byaro. Ntabwo bazicwa n'inzara ku bw'aya maturo yanyu ngo cyangwa bicwe n'isari cyangwa bicwe n'inyota. Ngo cyo nimuze twitangire ayo maturo dufasha abana bato barihirwa amashuri ngo bishyurirwa n'ibitaro. Ngo ibyo ni byo mu rindi somo ry'ubutaha, ubwo tuzaba twamaze kubona aho tuzayashyira. Ngo kuko misa y'uyu munsi itari bube ndende cyane, cyo nimureke tubasomere amatangazo. Ngo murasabwa kuba maso ngo kuko bizabatungura. Isi ngo isi iri kwirukanka koko, ngo namwe mube maso, ngo mwicungira imibiri yanyu n'ibikorwa byanyu mwe muri iyo mu Buraya, ngo kuko n'ibyo bisasu birimo biturika byazabagwaho. Ngo kandi iyo muri mwese mujye mufunga n'amadirishya mbere y'uko muryama, ngo kuko n'ibibugu bizinjira. Ayo yari yo matangazo y'umunsi, ayandi muzayahabwa mu isomo rizakurikira. Ngo reka tubasengere, ubwo ibindi muzabimenya ubutaha. Mana rinda Abanyarwanda iyo bari mu mahanga yose, ubagirire neza, ubaheshe umugisha, kandi bakore amadolari bayacyura mu rwatubyaye. Ngo kandi ngo bibuke abaguye isari, ngo babagirira neza mubishyurira amashuri, kandi mwibuka ko no mu bitaro hari abakeneye ubuvuzi. Uwiteka abagirire neza, abarengere, abashoboze byose kuzageza ubwo muzivira muri ayo mahanga mutashye kubaka urwatubyaye. Tubisabye twizeye izina rya Yesu, amena. Cy'ubuntu bw'Imana buhorane namwe ibihe byose n'ibihe bitarondoreka, amena.